Goregore ni umuntu ngenzi na Goregore ni umuntu nafashe nta araho nta kintu afite nta muntu muzi ari dusabira akazi mu bayobozi araza arirukanwa abantu basaba imbabazi aragaruka abantu bajyana muri za company zamamaza bashyiramo arongera kora ibyo yagiye akora kuri ba ministre agira ibyo yagize byose muri biriya nyine bituma mwita Goregore biriya byo byabo by'inyuma babamo bakoresha inyuma bakora ibyo bakora nyine ibyo fungwa ibyo yanditse mwarabibonye yarazi ko nzahiramo ndagaruka arakomeza ndihanangiriza ndasaba ndavuga please stop ntuma w'abantu bakorana ndababwira sinshaka ibyo barabanza babihereza Goregore abirekura mbere y'ikipe nyuma ikipe irabirekura byabanzwe kurekurwa na Goregore none se niba hakana ko atashakaga kwirukanisha Ngabo Goregore yakuyeho itangazo ry'ikipe ari postinga mbere yuko Ngabo ari post mbere yuko ikipe iri post ati wazongeye gukubita Goregore kuko ko yakuzonze oya nta ibintu nka biriya nse nakubwira ngo iki hari ibintu reka bikisaza bikijyana hari utuntu nyine hari umuntu ugira utuntu two dusaza ukamureka kisaza yisubiza mu mwanya we wari wabona iyo utetse ibishyimbo bikabira yona amazi yari kubira ukuntu bizamura burya amazi ntabazi icyo umuriro uri kuyakorera hasi urayatwika agashonga agashira bya bishyimbo bigasubira mu mwanya wabyo nta kintu kibi kiri aho ngaho naho abavuga ngo iki ngo hari uwamwise gutya na gutya ariko mujya mwibuka mfungwa hari abantu mujya mwibuka mfungwa hari abantu mujya mubitekereza mujya mwibuka mfungwa mujya mwibuka ibintu yatangaje mujya mubyibuka kuba bakurikira mujya mwumva utuntu aba yivugisha twinshi cyane twinshi two gushaka gutega utuntu two tudepresiyo rero nitwo ntemera ariko ngewe arabizi nyine iyo mikino yakina ku bandi kurenge ntibikunda arabizi nyine arabizi buriya mubona yisaza kuriya azanagera ngasubira ni level nyine na arabizi azaho yagejeje so azi ko araho atageze kandi nta nicyo yanakora nyine n'aka depresiyo y'umuntu nyine yavuye ahantu heza karangira kajya muri biriya so arisararanga ariko witwa Hubert wengo nk'uri umuntu murya ka bloke nibyo so iyo mikino y'abana yo kiretse umuntu utazi umupira wowe koresha inyurabwenge tuganire nk'umuntu mukuru ekipe ifite umukinnyi nka Serumogo Serumogo ni umukinnyi ufite kontra muri Rayon Serumogo akinnye match ya APR abanjemo Serumogo akinnye match ya Al Hilal abanjemo muri media hari radio isivuga ngo Serumogo ari gutsindisha Rayon ngo yagiye gusesa amasezerano nawe mbere yuko biba none se ndabaza ikibazo ko ari igero yakinaga idafite abakinnyi 18 bajya kuri feuille de match donc ifite abakinnyi bake bwa Munezero wagutase nk'ahantu yabagufashije cyane akaba ari akantu keza cyane so niba abakinnyi bagiye mu kibuga batuzuye 18 bakajya mu kibuga bagakina umupira ufite abakinnyi bake
ni gute ushobora kuvuga ngo umukinnyi ndamurekurira ubuntu afite amasezerano? Ndabaza ibintu bitatu. Umukinnyi ari kurwa kubera ibintu bitatu. Reka duhere ku cyambere. Chabarara yari yaguzwe muri Musanze miliyoni 22. Serumogo ajya gukina match ya Al Hilal bivuga ko yari afite release letter. Kuba afite release letter, ibyo ni ibintu byagaragaye ko yavuye muri match ahita ajya kuri airport gutega indege. Bivuga ngo yasohotse muri match ya Al Hilal ahita ajya gutega indege. Bivuze ngo umuntu yagiye gutega indege, ntago indege bayitega nka bisi. Bivuga ngo deja yari abookings, ni ibintu yamenye mbere. Bashesha amasezerano nkuko bivuga, bamuha release letter, akina match ya Hilal, akisoza ahita ajya ku kibuga cy'indege, ahita ajya muri Sudan. Ikibazo cya mbere kirabaza ngo ko yari afite amasezerano agiye kujya muri Sudani, kontra yasheshwe kubera iki? Ese niwe waje kubasaba ngo duseze kontra? For what? Like for what? Ko yabanzaga mose arasesa kontra ngo bigende bite? Kuko umuntu asaba gusohoka mu kazi ari uko akazi katamuryoheye, ariko yarakinaga, yakinnye match ya APR abanzamo niye Hilal. Icya kabiri, ni rero yamusabye ko basesa amasezerano. Niba rero yaramusabye ko basesa amasezerano, yabimusabye ishingiye kuki? Ko yari ibizi neza ko igiye kujya ku isoko ikajya kugura undi mukinnyi. Yaguze Obedi, Rayon Sport yagiye kugura abadefenseri, yagiye gukura abakinnyi bandi hanze, ijya gusezerera uwo yari ifite, idafite amafaranga yo kujya kuzana abandi bakinnyi. Mwe ko ari abakinnyi baje muri Rayon Sport itaguze ko ariko idafite amafaranga, ahubwo yagiye izana kubera amasezerano y'amezi 6 bakamukubita salary nini, nuko baje aba benshi muri bo nta mafaranga ya recruitment yari ifite. Waba udafite amafaranga yo recruiter ukaririzinga umukinnyi wawe, musobanurire. Waba udafite amafaranga uri gushaka abakinnyi ntufite 18 buzuye, uri kujya gushaka abandi kubera ibibazo wagize, nubwo ufite ukamurekura ngo kubwumvikana agifite amasezerano yawe, umukinnyi ubanzamo kapiteni, ntago bishoboka. Rero iyo mikino urya ikinwa yo kuvuga ngo yahawe release letter kugira ngo agende ajye muri Sudan, ngo nagera muri Sudan ngo bazavuge ngo yagendeye ubuntu, hanyuma ngo umukinnyi ngo bahite bavuga ngo nta faranga baduhaye. Oya, niba wumva babaye genda ubiregere ku kazi. Ko tuvuga ibintu bifite fact bizwi, umuntu wese ufite ubwenge yumva. Umukinnyi utagize ikibazo, utavuze ngo yagize case ya indiscipline, ngo swate yakoze amafote lourde, wenda urabona nka biriya byabaye kuri uyu mudefenseri Aimable yagira ikibazo na Rayon Sport, kirumvikana, bimaze kuba barashwana na prezida, umukinnyi amara ukwezi, amara amezi 2 hadakina, kandi agomba guhembwa. Ikipe iravuga ati turi muri Rose, naguma hano ntitumurekure turahendwa, tuzakomeza kumuhemba, kandi dukomeza kumuhemba tuzisanga biduhendera ubusa. Niba biduhendera ubusa rero twakora iki? Hakugira ngo biduhendera ubusa, reka tumuririze. Yakoze icyo bita amakosa. None umukinnyi utakoze ikosa bakinaga match ya Hilal, wumve ko match yarangiye nk'aya masaha ahita yurira indege ajya muri Sudan, ngo twatandukanye, ngo duhanye ngo uburenganzira ngo bwo gusesa amasezerano. Iyo mikino. None ikindi, ibintu byaravuzwe, Jarik yarabivuze, Ngabo yarabivuze, Ephraim yarabivuze. Uti rero byagenze gute? Ufatiranye timing itari nayo y'amafuti, ugiye gusohora itangazo ry'uko mushimira Ngabo, mugiye ko bakugiye gushimira Ngabo, ariko byaba byiza dushatse ikintu gituma ibi bintu bya Ngabo bitaza kuvugwa cyane, kuko byari byateje urusaku mbere. Batereka dushaka ibintu duhita tuzana, dushaka undi muntu duhita nawe dukubitamo, ati turangiza tuhite duhisha ibyo bintu bya Ngabo, ntihagire no komeza kubivugaho, duhindure donc yaho intambara yariri, tuyikura iburyo tuyerekeze ibumoso. Ese niyo mikino ni mikino ki?
Iyo mikino Gatete turagufasha rwose, ntabwo tukuri muvinga gusa. Gatete 250 tukurya ka bloke tukakohereza ibishanga tukikomeza ikiganiro. So ibyo rero bagiye kubikora babikora nabi, barabanza babihereza Goregore abirekura mbere y'ikipe, nyuma ikipe irabirekura, byabanjwe kurekurwa na Goregore. None se niba hakana ko atashakaga kwirukanisha Ngabo, Goregore yakuyeho itangazo ry'ikipe ari postinga mbere yuko Ngabo ari post, mbere yuko ikipe iri postinga. Aho tubiganireho ubu tugeze saa 12:45. Eka ntanga urugero, nde ku ikintu cya Rayon Sport, itangazo rya Rayon Sport ndirekuye nkarirekura mbere, harirekura saa 11:45, ureye ikaritanga saa moya. Haryo ubwo iryo tangazo ryangezeho gute ko ntari muri Rayon, ko ndakora muri communication ya Rayon, ryanjeho gute? Itangazo ryanditse apana kuvuga ngo Zandane ngo hari amakuru ndi kumva avuga ko oya, nango mfite itangazo rya Rayon ndirekuye saa 12:45 hano kuri page yanjye. Noneho Rayon irirekuye nyuma y'iminota 5. Yego ngo nari postinze mbere y'ikipe. So rero Goregore ni kuri yameze, nge twarabanye ndamuzi, nta gishya nyine urumva. Ariko agira utuntu buriya twudusazi, yari isaza Gacumba. Iyo umukanzano gatoya ajya mu mwanya we, nabwo ngo ni bya bishyimbo bizamurwa n'amazi, kwa kunda amazi aba ari kubira akazamukana n'ibishyimbo, umuriro uri gutwika munsi. Iyo bya bishyimbo bimanutse bita bituza. Noneho aho Goregore abera umuntu umuswa cyane, agahita avuga ngo bahakinze Twitter ngo ariko reka sibeho ibintu. Bisura sibi ibintu gute kandi baguhakinze? Iyo page bayihakinze none se wayaccessinga gute bayihakinze? Ikintu baguhakinze, reka tuvuge bampakinze ubwo bantwaye page yanjye, ntabwo mfite ukuntu na accessinga. Bisiko nta kuntu na accessinga, biraza kugenda gute? None se ubwo ni gute nasiba ibintu biri kuri page yanjye kandi bayihakinze? So ibyo rero Goregore akora ni ibintu by'amafuti biraho ngaho. Ariko ni umuntu nzi, ni umuntu nzi neza, nta gishya, nta gishya. Gusa nyine turiya dukino arabizi, niyo mpamvu uri ibintu byose yisazamo agira ahantu agarukira. Yari saza akavuga ngo banyisibi bakwisibi hese. Wagiye kubiregera se niba wumva wariswe? Wo muntu yakwita ibintu temera ntujye kubiregera, jya kurega. Genda urege uvuge ati ngiye umuntu yari amarabitse yanyisibi genda urege. Si ibyo bintu rero ahubwo tuvuze dushatse kuvuga ibya Goregore neza nibwo byaba ari ikibazo. Tubireka tubishaka gusa kugira ngo turamureka. Ariko nakomeza buri ibintu byinshi tubikorera kubaha institution dukorera, abayobozi batuyobora mu bintu byinshi bitandukanye, ukavuga uti ko yuko hari icyubahiro mbagomba bo nkabo, reka mbyihorere, ukagira ibintu tuzamo nyine. Ariko nyine urumva ntabwo bavuga ngo ngo bampakinze ngo bashyizeho ibintu nkuko najya kubona nkabona hari nk'ikintu kuri page yanjye ntazi iyo cyaturutse. Harya bampakinze hari ikintu ntashyizeho, donc bampakinze bagishyiraho, harya ubwo nagikuraho? Sabisha imbabazi ngo tuzategure kabije, ushaka kugira ikintu gito bivugaho kugira ngo bive mu nzira. Ariko Goregore nuriya, Goregore ni umuntu ngenzi, Goregore ni umuntu nafashe ntava hari aho nta kintu afite, nta muntu muzi, ari dusabira akazi mu bayobozi araza arirukanwa, abantu basaba imbabazi aragaruka,
abantu bajyana muri za kampani zamamaza bashyiramo we arongera kora ibyo yagiye akora kuri ba ministre agira ibyo yagize byose muri biriya nyine bituma mwita gore biriya byo byabo by'inyuma babamo bakoresha inyuma bakora ibyo bakora nyine byose nuko n'uwo gore ntaso ntago wabijyamo cyane uhitamo nyine kurubu akabije njye manateguje arabizi. I will disclose everything. I will disclose everything. I will disclose everything. Guhera ku bwa mbere ava aho yavuye ku kazi kugera bwa kabiri hava icyabaye mfungwa ibyo yanditse mwarabibonye yarazi ko nzahiramo ndagaruka arakomeza ndihanangiriza ndasaba ndavuga please stop ntuma w'abantu bakorana ndababwira sinshaka ibyo bintu urumva so ari ukuntu rero umuntu agenda ukabona yakabije rimwe ukaba wamusubiza kugira ngo tuze akagoregoresha ni nk'umubu nyine urabona wa mubu cyangwa isazi ugira gutya na goregore rero buriya kugira ngo anumve biragoye nyine ni umuntu ugoye tu uramwihorera nyine sometimes bisaba kumureka nyine bisaba kumureka ariko